Utaza tugende. kunyibagirwa. Reka tugende, ubundi turebe. Yewe, nakubwiye ngo baby wanjye afite amafaranga, ni umu diaspora, avuye hanze. Ewa, tugende. Twebwe tugende tumurya ayo mafaranga. Kora, niwe wanjye. Ni ukuri, tugende. Umva, tugende. Amafaranga turayarya. Cyane. Ariko ubundi ko mba mbona murimo murabunga, mwabuze ibyo mukora? Ibyo birakurora, ibyo birakurora. Hari akana kawe karimo hano. We. Niko mukobwa, iwanyu nta mirimo ihaba? Ibyo se birakureba? Iwanyu Uri nta mirimo data, ihaba? uri mama, ibyo birakureba. Umva, ehehe, umva. Ahubwo wowe ushinzwe. Ubundi aka ngaka ni akahe? Hanyuma ubwo muba mwabuze ibyo mukora mu rugo? Gakorerwa inkono ishyushye. Muririrwa mubunga, mubunga, mubunga. Kabungetwa wa masewe, ibyo birakureba? Mukuru. Mwana, reka nkubwize ukuri, niba nanga nifitiye porose. Ngaho rero. Reba nk'ino ngegera, ubu si iyi ngiyi irambaza? We, urambaza? Uzi uwo ndi we? Ibyo birakureba? Uzi uwo ndi we? Ibyo birakureba? Ushinzwe. Ni ukwirirwa mukura abahungu b'abana. Gakurwe mama. Abahungu cyangwa se harimo ukurwe amenyo. Kandi ubu wasanga iwanyu babuze amazi. Ibyo se birakureba? Ntabwo Yumva, iwacu ntabwo tuvoma we mu kabande. Ariko Hari ntabwo robine. muzi uwo ndi we. Ibyo ntabwo bindeba ariko. Ushinzwe iki? Ushinzwe. Ibyo ntabwo bindeba. Genda, umukuru w'umudugudu. Gakurura umunwa mu mabyi. Twigendere. Unumva ufite ivuzivuzi. Ibyo se birakureba? Ntabwo bikureba, ahubwo utanatuka tuguhohora. Mbabarire, ntutume nzuka. Reka. Iyi nkura muri mudu, chéri. Umva se chéri, iyi nkura muri mudu, twigendere. Muragashirira amenyo. Gashirire shinya wa masewe. Ahubwo ubwo twagukubita ukagenda unarira. Twigendere, rekana n'ikigoryi. Ariko Ibyo birambuye. ubu Umva wowe, nuko duhuye nyine, nigiye ahantu. Twaza tukaguhondagura. Ubukobwa bw'iki gihe bwabaye hererwa buzunguza amanyashi mu mihanda, burumva bwaragaye, bwarakuze, bukura. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Naje mbafatira imyanzuro, nzabatsirita sha, nkoresheje situruwaya n'umucanga. Ta, murakagenda. Mbega ingare z'abakobwa ngo zirasuzugura ndi mudugudu! Oya, ibi bintu ntabwo byaba ari ibyo, reka ca agasuzuguro ndabigiye. Biri he ko mwabikora? Niko amagambo mubwiye hariya. Shabu, ntabwo ubibona. Tuzabivamo ahubwo wakintu. Niwe nta n'ibyo uba ubona. Uragira ngo Mana tubigenze. Shakanyere Kabisa. kabisa. Uburyo tugiye kubikora. Cyane, ibiceri ntabwo bikiboneka. Bayeho nabi. Mwese ubu tugiye, noneho reka nkubwire ukuntu tugiye kubigenza. Kugira ngo tubone ibiceri. Hari umuntu mbonye hari ufite amafaranga, tugiye kuyamurasa. Urumva? Shanjye ndumva nanishonje, reka njye mu rugo, mana. Ibaze kandi. Sha, nanjye noneho ikintu nagukorera. Nanjye nabwiriwe guhereje. Ubu ngubu nanjye mvuye. Ariko urimo urambeshya wowe, mana, ntabwo ndimo ndabibona. Ahubwo reka mbyenda nabikwereka. Sha, reka nanjye nceho, mana. Sawa mwana, muhungu wanjye. Bigenze gute? Bigenze gute? Ubaye iki ko mbona uje wiruka n'inkweto? Urukundo rwanjye rwanacitse. Umukuru w'umudugudu wanu uramuzi? Oya. Munyereke tujye kumureba. Hariya hirya hari umugabo wari urimo. Ngwino tujyane tujye kumuza. Tugende, ngwino tujye kumureba. Oya, ngwino ge mudugudu hano mpa nomero ziwe muhamagara. Ntabwo muzi, nubwo bwa mbere. Oya, ngwino tujyane tujye kumuza. Ndizo cyane. Njye ndi sure. Cyuwanye z'ubundi wowe ndakuzi ngende hariya. Nta nubwo uzi ko ngukunda. Hariya hirya hari ikigabo, man, cyari kinkuru. Kigutwaye iki se? Man, ikigabo kije cyitwa ngo ni mudugudu, kitwiyengejeho, twari twigiriye ahantu, none kiradukubita. Tujye kukireba nyine. Ntabwo ujya kukireba, kureka twigendere. Oya. Umwuka we wagira ngo basanga afite ikibazo pe. Sha, reka njye kureba ikintu yabaye, reka mane njye gusamura mu rugo. We shapeti, wumva naruka kibuno amaguru, bimeze bite wa cyane? Utashye he? Yose kuri kunkubita kwiye. Na bushingaraza bw'ubukobwa bufite ubunyashi bumeze nk'ubw'ihene muhuza. Turahuza. Hari harimo uwamba burinete ajyana icyuma. Muhuriye he? Duhurira hano. Wowe uriga sha, wowe uriga, uri kubanza umbwire neza sha. Niko ko mbona uba wibunza sha. Nibunza se? Abo Urabona? bakobwa ngo muhuriye he? Duhurira hano hirya. Muhuriye aho hirya? Muhuriye he? Hano hirya. Ubwo ntabwo ari wowe uri gutobora amazu y'abantu sha? Ariko ubundi urambaza iki? Wowe nakwica. Iki cyanara uriga? Ndiga. Uriga? Yes. Reka ikayi kira Twese kuba. hano turi mu rugo, hano turi mu rugo. Ntabwo turi mu rugo. Hano ubundi Ntabwo ni ku turi mu ishuri. rugo. Hano ni ku ishuri, hano ni ku ishuri. Hano ni hehe sha? Ubashye umubiki, ubashye umubiki, wowe nakwica. Iki cyanara. Ndakuba hasi nanakwica, njya imbere kandi ugende mwamwamiye. Hanyuma umbwiye ko wiga kandi mbona ukanura nk'umujura sha. Eh? Ubundi wowe waheze. Urandebera ingegera y'umwana ingana nk'urushishi irasuzuma. Mukama, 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 ngize guhura n'abakobwa, ngize guhura n'ibirara, none n'ingegera y'umwana isuzugura y'umudugudu. Jyewe mimi gatuza, jyewe reka shabuka, ngiye kubahiga buhaga bose, ndabakubita ivumbi ryikarage. Buriya ngo bazi ngo bacitse. Umva sha, uragiye, hari igihe warangara ugiye Ariko muri turashize.